Watanga dore anga na amasezerano yiwe. Yego. Yitwa Watanga Miremba Kristi. Ubwo amazina niyo yanyayo. Anasinye muri Espoir. Ayuzuza we yuzuriza. Ngaya rwose we yayujujeho. Uyanditseho Kristia Watanga Miremba. Espoir idashaka ni ibintu byo kuzana kunyegekaho ibibazo. Yego. Njyewe nazanye amazina yanjye yuzuye visa kuri visa byara amazina yari yuzuye ndetse n'ibindi byangombwa umuntu yashaka. Byanje byo muri Kongo namwereka amazina yanjye kunameza. None ku Espoir yafashe icyemezo cyo kujya gutanga ibintu bidafite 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 12 gusobanura 12 ushaka kwisukira. Yego. Espoir iyo yabikoze kugira ngo umukinyi imukinishe. Imukinishe imukeneye. Muri Ferugwafa. Ayo mazina ye n'ubundi nayo bamuteretsemo bakamubura. Bamubura gutese kandi avutse. Ubwo ni nk'uko amwe ngurangiye gukina umupira w'amaguru. Muri Ferugwafa ngo ntawari urimo. Nyine se yavaye. Hari barukire arugwe ari muza ari gipapuro cy'ibigize bakirase ni nkuko nange wamfata niviriye za gatsibo yego ntago byoroshye cyane ariko reka tuganire neza cyane isyaga kugira ngo abantu bashe kuba babyumva ubundi ibi bintu bibazwe nde navuga ko mbere na mbere ikibazo gihari ni ikibyangombwa naba ngo bitemewe n'amategeko nyine bitemewe muri Ferwafa Mujya muri ekipa araza gusanga umuntu ukora ibyo ushakira ibyangombwa abakinnyi ni team manager. Umuntu bita Romami ko numva ngo bamufashe ngo bageze mu muntu mufaranga mufata ngo yamumerera nabi we waraziriki. Usizi inkuru yari yarabaye ikimamo yuko mutoza Romami ataramiranye neza na komite nyine batabanye neza ari byatumvikanaho na komite batuma najya bose na bayisiki umutoza ne yazanye umuzamu bakaba bafite amakuru ko umutoza ahubwo ari we wajyaga gushaka ibyangombwa muri Kongo bakaba bafite amakuru ko wenda amafaranga yatanzwe wenda atahawe tuma najya ngo yahawe umutoza ngo abari ujya gushaka ibyo byangombwa ayo makuru yose bakaba bayafite ku buryo bakimara kubona ibi ngibi abenshi rwose nk'aho twagiye tuganira n'ahantu hose nagiye nyura nka 70%. Yes, reka twongeye tubashimire cyane abakunzi ba Inyarwanda kuva mu bice bitandukanye bigize igihugu cy'u Rwanda. Ubwo ni intara y'Amajyepfo, Amajyaruguru, Iburasirazuba, Iburengera bwaryo, umujyi wa Kigali. Ndetse tutibagiye n'abantu bari hanze y'igihugu cy'u Rwanda nabo ni benshi kandi badukurikira. Turabibashimiye cyane. Ni ikiganiro Sport Room cyongeye kugaruka kuno munsi. Tubafitiye operation nini cyane tugiye kuba tuganiraho operation ikomeye, operation hagati y'ikipe ya Espoir ndetse n'ikipe ya AS Muhanga. Ese Espoir byagenze bite? Umukinnyi bimeze bite? Yego rero nabatinde ni Eric Munyanore Kalikeza ariko ngabandi kumwe na mugenzi wanje Ishimwe Olivier Demba wa Demba. Imeze bite musaza? Imeze neza cyane. Kurumva nta morale? Imbaraga ni zose. Yego sitangira buhoro. Eh. Nayitangira buhoro. Nayitangira buhoro. Ijya gufata ikirere. Ari kandi buri wese abari sire yuko nyine imara gufata ikirere. Yego. Iri biri ku muvuduko uhagije. Aho ngaho babyumvise cyane. Aho babyumvikana aga peke nabona katangiye kumenya neza cyane kameze bon. Asigaye mfite inyogosho ihe. Eh. Ari umuntu wa mese nshaho biramutungwa. Eh. Birabacanga. Abantu bari bazi yuko ngo bira imisatsi myinshi. Ngari y'imbera. Kandi nge nshaka kwicongesha nka kano gakwafe kameze nka kankunda amahoro. So muzi. Eh. Ndokwikaye. Ndokwikaye. Usigira ko ushubwanwa. Eh. Ariko kano gacongo ni kazima cyane nanye narakemeye ntabwo nari mbiherutse ariko ngo hari ikigondera buzima cyangwa se umutegarugori umukobwa mwiza cyane ngo wakubwiye ngo ewana ngo urasa neza ngo uraryoshye kumvikanye ko tugomba no gukundana oh yes kwambwa ati ati cya ati nakwangiye mbona uri umuntu w'umusore fite imisatsi idafite cumi ntajyana mu rugo buyambwa ati rwose ti kuntu se eh tugomba gukundana kabisa kubera inyogosho itunye ubona umugore ubungubu nanjye ntago ngomba kwihindura eh wana kwihindura egare dutanga kwihindura niko kumuca inyuma yego birasa ejo bundi hari umutipe wavuze ngo uko ugenda ukura cyangwa se kugenda imyaka igenda izamuka ngo ni kugenda umenya kuba abantu bari kuri za online babaza kuri za WhatsApp bakwandikira SMS ngo batarebo abantu b'ingenzi mu buzima bwawe nawe urabyemera oya umuntu yabwingenzi tutita ahari na ariko bakavuga ngo abantu benshi bamenaga kuri za WhatsApp ngo bakubwa ngo hello ngo hi ngo bimeze bite ngo iyo umuntu agushaka cyane nyina ikintu kizima gushaka cyane kinini araguhamagara kuri telefone umuntu akubwa ngo narakuza kuri WhatsApp ngo umuntu abara gushakaga cyane igintu gifite ingufu oya umuntu yataguhamagaye akubwira ngo yakubuze nago ku WhatsApp nagiri official means of communication yego kuko ubu ngubu
izigezweho ndumva sibyo email bera no kumuntu yaguhamagara ibyo nyine ariko muri Minov official nyine zemewe na WhatsApp bamune ibi by'amafi kuri email umuntu akwandikira akakubona wowe cyangwa se ushobora kuza waza checking email ugasanga bakwandikiye nk'umukwezi gushize oya itiza wowe itiza cyane tambibona kandi bibona kuri phone byiri cyarimwe iyo naba mfite yose kuko zose ziba zi login yitanye bona byihuse umva yiko ndakaruka kuba afite telefone igina ko ayise agacomeka cyane afite iPhone ka guys uza prof yego arakoze cyane rero bamwita ishimwe Olivier Dembaba ngira ngo reka dutangirie ari place turahitangukira espoir yikoze munda espoir yikoze munda cyangwa se yarigambaniye yarigambaniye igambana nayo no kwikora munda byenda gusa kuko iyo mvugo nyone kwikora munda rebiziki akinyo akenshi kurwana ivugwa nababyeyi abangu nabanikoze mu ndana abanihekuye waba wihekuye kurubyara kuba wenda wabyara umwana ukamwicira yego aho rero bawikoze mu nda kuko umwana wareze gakura ku ukagira ikintu nyine wa mukoro wenda nko kuba wamwicira niyo byaba ari impanuka cyangwa bigambiri bigaragaza nko kwikora mu nda yego reka dutangiye nubundi aho ngaho ni ishyiramo ry'upamaguru mu Rwanda ryakiriye email zikipe ya Simuhanga irega ko ekipe ya Espoir ifite abakinnyi barengeje abemewe ndetse ko ifite umukinnyi ukina atujuje ibyangombwa bakavuga ngo yitwa Christian Watanga M akadomo noneho kuri akadomo kajyaho iri ni zina kuri M kuri rambura bikaba ikibazo hakaza Milemba Milembo na Milembe atubundi umuntu yitwa ngo icyamazina y'inyakuri bitebye gahunda bati afite lisanse y'igicupuri biza kurangira ku munsi wejo ninjoro nibwo shyirango cyo pamagwa mu Rwanda ryarekuye ibaruwa y'imiriro icumba umwotsi ati ekipe ya Espoir itewe maga ku mikino yose yakinishijemo uwitwa Christian Watanga kuko nta byangombwa yujuje ubwo akinaga mu buryo butemewe n'amategeko bityo AS Muhanga imenyeshwa ko kari yo kipe igomba gukina imikino ya playoff izabitangira ku munsi wejo nibwo izaba itangira Dembaba situation zo surazizi ikintu cy'ambere duhera wa mugandi iyo operation ivuga ngo Espoir ikoze munda ubundi gutumo kinyakira nta byangombwa mu buzima busanzwe bibaho nyine ku muntu yagiye yaba mu buzima akoresha bw'amanyanga yanagiye bibaho kenshi ariko nyine ku muntu yakina nta byangombwa mbere na mbere biraturuka kuri ekipe akinira ndetse wenda n'abarebera umupira w'amaguru kuko nubwo abantu bavuga wenda ngo Christian wenda ngo yakinaga mu bana ariko nyine umupira cya siporo cyangwa ikintu tunzi ibana nacyo wanunu umunsi ku munsi nyine ugenda ubana n'ubwo buzima bw'umupira wawe ureberera ntago hayo pfa kuyoberwa wapfa kureba umuntu narebe umuntu kuri nabo bakomiseri n'iki byose ngo narebe umuntu nyine ntugireho dute yego wenda uruhare runini kuko bitewe n'ukuntu n'amanyanga ikipe ya Espoir yakoresheje uruhare runini n'urwayo yego urundi rukurikiyeho n'urwafi rwafenda nk'urwego rurebera umupira aho bigera ku munsi wa nyuma umuntu yarakinye nta byangombwa afite bwo bigaragaza yuko umuntu agira atabyumva umuntu utanga ibyangombwa yakabaye rwe umuntu ba blaming bavuga yuko nyine ko yagize uburangare ariko ubundi umuntu kuba yamara hafi championa yose akina nta byangombwa nagashya nyine bigendanye naho ikoranabuhanga rigeze kuri ubu ngubu yego hanyuma ubese ubundi ari amakuru inyarwanda twagiye tujukumbura ku mpande twe tuje kubabwira ese ubundi uyu mukenyi yageze mu Rwanda ate yazanye nabande byagenze gute kugira ngo ajye mu kipe ya Espoir mbere yajeje mu ihe kipe kuki ekipe yanze kumusinyisha egasinyisha abandi bakinnyi Christian Watanga kwiza n'umuntu turamenya amazina ye turaza kuba tuyamenya amazina ye nyakuri nyuma turaza kubabwira amazina nyakuri naho yaje ava nicyo ekipe imwandikiye indi kipe cyangwa se ekipe imwandikiye federasiyo mu kindi gihugu nibyo babasubije yoje kubabwira kugirango rero yanga abantu bumve ko turi seriye kugira tujye kuvuga yego atubanze tubumvishe rinojwe seje banzamure nuzo kire kuri mikoro neza ama afuka bigahita bizima tereka kuri mikoro neza cyane
ubanze umumvishe uzamuye na ne atakutumia contrat ako bizima ka contrat yangu contrat yangu ni kutumia na visa visa yangu visa ya Rwamagana Rwamagana visa ya hapa Kamembe Membe yote vioni yote majina ni moyo yote ni vimoyo acha nikutumie vioni vyote ni majina ni moyo sio kwenye vyao vilikufia kubalishikoroge yako ugahumva kiswahili babyumvisha yego uyu nguyu ni nyiri kibazo ni wewe wita Christian watanga nta bintu byo kuvanga ngo umuntu ngo baravuze ngo bagize ibiki sibyo ahanga ariko yaye marabwira nde yabwiraga umutoza ahanga yabwiraga umutoza yabwiraga umutoza witwa nde Romami oya eh ntagari Romami ni umutoza kubwo inyungu z'umutekano tura protecting asuruse ntabwo ari Romami ntagari Romami yego umwe mu batoza bahano mu Rwanda yavuganaga nawe yatirika ngiye mbikwereke nko kikuntu ibintu bimeze cyangwa byanjye cyangwa byanjye abavizanje muri Rwamagana ndetse na viza ya hani Kampembe ubwo ni muri Rusizi yego amazina namwe namwe ubundi se Christian watanga Mulemba yaje mu Rwanda ate yazanye ijyari yaje mu ekipe Christian abantu barabibona no kuri viza ayo y'Rwamagana agera mu Rwanda baje muri phase retour ya championnat y'umwaka ushize yego sibyo ataringa irangiye yego 2022-2023 yego azana numusore bitaga sinamubwiye kare danyibutse eh irisere Cedric Irisere Risombo barazanye baje mu kipe ya Rwamagana ubwo ni Muhazi United eh ni nyuma yo ku kipe ya Muhazi yari maze kuzamuka mu kicoco cy'ambere iki na fazare nayibona bikaze ubwo ni kwandi kwa ruremesha baza muri fazare tour yego mukuza muri fazare tour ubwo operation twayinjiyemo tayari mukuza muri fazare tour aba basore baraje ekipe ya Muhazi ishi mu myanya ari sigaranye ishyiramo umwana bitaru ni w'umurundi ndetse no wita Cedric ariko imunyazamo baramwihora kuko babonaga tribe bakineye cyane n'ubaraza umupira bari bafite bakinye 28 bategejwe kongeramo abakinnyi babiri mu ikipe ya Muhazi kugira ngo birangire remesha afata umwanzuro wo gushyiramo uwitwa Runi umwana w'umurundi ndetse na Cedric Risele Risombo uyu nguyu waje kujya muri gasogi yego yego icyo gihe rero waratangaje amagambo akomeye cyane ikipe n'ikipe kwa KNS nawe ni operation tuzababwira mu minsi zaza Ruremesha afashe umwanzuro avuga ati mu bakinnyi dukeneye rutayizamu kugira ngo turebe ko twabona ibitego bitugumisha mu cyiciro cya mbere yego n'uyu munyezamu ni umuhanga kuko baramubonaga umunyezamu bamusinyisha amasezerano weraje ahita asinya muri Muhazi amaze gusinya amasezerano biza nyuma kubagora bigendanye n'imyanya bari basigaranye nibajya kumwakira lisanse muri Ferugafa ariko yasinya amasezerano yari yazanye na Lirizi leta yivanye muri Virunga muri Kongo lisanse arayizana Lirizi leta igaragaza ndetse n'icyangombwa kivuye muri Fekafut yo ya Cameroon yivuye muri nuza muri federation yo muri Kongo muri DR Kongo byose arabizana bagomba kujya kubidepoza bakamuha lisanse Remesha yaravuga ati bakuri nyine umuntu ahitamo atika mpitemo rutayiza umuntu w'umwana ngo ni runi nawe ukira mu bice by'imbere yebe ko bazantabara abazamu bonzirwariza umwana betamuhemba meza 6 yari asinye uyu musore nyine Christian watanga yego bamuhemba meza 6 yari afite kugira ngo hataza yatajyemo imanza nk'umuntu wari amaze gusinya kuri wasinye byarangiye bafite lisansi yo butayifite yego nyuma biza kurangira umusore afata inzira yerekeza hehe yerekeza Rusizi yego kugira Rusizi rero Christian watanga bavuga ko ari umunyezamu mwiza cyane ateye nubwo ngo na muzima umunyezamu ngo muzima udafite ikibazo nabo ubita rero Romami abaramubonye abwira ubuyobozi bw'ikipe ya Espoir kumusore bafite ari muzima cyane bamusinyisha yego ukiraho ngo mbere y'ukomeza umwe mu batoza twaganiye uba mu gico cya kabiri yambwiye ko Romami ajya kuzana uyu mukinnyi yarabizi neza ko adafite ibyangombwa yego ndetse nabiga n'ubuyobozi bw'ikipe ya Espoir ati umukinnyi nta byangombwa afite ariko tugiye kumushakira ibyangombwa ku buryo tuzatangira gukina umukinnyi afite ibyangombwa urumva niba ari ekipe ya Muhazi cyangwa se Rwamagana bwo yari ikiri Rwamagana yasabye muri federasiyo ya Kongo isaba Lirizi leta
Ekipe Espoir nayo yagombaga gusaba release leta yayo umukinyi. Yego. Sibyo? Kuko ntago yari kuva mu Rwanda kandi nuza Ferwafa itarigeze imuha licence. Weya ahubwo yateruye visa yiwe ageze Kamembe agarutse nabwo yakaviza yinjira mu gihugu. Ntakindi visa imujyana Kamembe. Yego. Ahantu bigiye gutandukana n'ibyo umutoza wo gatoya ni hamwe. Uyu musore Espoir nkuko nyine Romami yabivuze bari babizi ko nyine nta byangwa bafite ariko bagomba kubisaba muri federasiyo muri Congo bakabibaha. Ekipe bakanikira Virunga n'ibyo byose na federasiyo bakabohereza rilizi leta n'ibyangwa byose by'uko umukinnyi yakinaga naha bakabizana muri Ferwafa bigakunda. Ibyangombwa rero babyohereje i Congo. Wa mugani wa Jay Polling ngo ni mari guturuka i Congo. Yego. Babyohereza i Congo. Bigezeyo abantu muri Congo ngo bari damara naba ari sinzire. Ngo bara muzana base. Ngo bara babwiye. Ngo ngo twabyo twihutisha ko ngo. Nereza akantu kavuga yuko ngo akantu kavuga yuko ngo bababwiye ko niba nta kantu kihutisha ibikorwa. Abana barabwiye ngo niba nta kantu kihutisha iyo icyo gikorwa ngo kigende process igihato ni igihato nk'ikintu kubita hantu kikakomeza se cyangwa kikihutisha process Congolese Association of Football barabwiye ati rero niba mwebwe nta gihato nta kintu kidogo mufite yihutisha ibintu mutuze dosiye yanyu tuzayegera ubwo champion amiratangira nubabwiye ati nta gihato niba nta gihato mufite muri bukwikire mu mwizuba kugira ngo isuka ikomere. Isuka ikomere kera bati kamera mama amazi. Mugi gato cyatangiye gitanye guteza ubwego. Kamera kama amazi kigeza gikirekira kunyeganyega. Espoir barayibwiye ngo. Eh tujye batanya tuganira wemo nakantu ko guseka. Espoir barayibwiye ngo niba nta gihato. Tubo turabwiza ukuri niba nta gihato. Iyo suka yanyu ntabwiri bukomere. Mugende gake. Yego. No no muri Espoir babona ibintu dosiri gutinda. Kandi ubwo turi kugera ku mpamvu Espoir yafashe umwanzuro w'ukisha umuntu udafite ibyangombwa. Yego. Arangije arabwira bati noneho niba ibintu bimeze uku nguku championnat yatangiye match ya mbere match ya kabiri abona ibintu ni hatari. Yego. Bati rero nk'abantu birusizi twebwe nta muntu ugiye natwe tumenyera. Ati duturiye mupaka n'azaza irizire tutabikiwa nago ahahinguka bakubitirwa imumbe gatumuka arabwa rero twebwe nk'abantu tuzi ibintu by'amasambaza tubimenyereye sibyo. Yego. Tiburaha twebwe ibintu by'amasambaza ba Kigali mu Rwanda hose baratuzi dukunda ibintu by'inyama tumeze nk'intare rero tugiye kwerekana ukuntu ibintu tubigenza. Uyu mukinyi Christian watanga. Yego. Tugiye kumufata tumukubita icyangombwa cyo muri junior. Muri junior umuntu ukinamo nta rilize leta nta nana aba yarakomotse hajya habazwa. Ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu babyumve. Ubundi mbere 2019 mu gihe cya COVID ni ku isi hose bagiye batanganyira bashyiramo inyoroshyo ikipe gusimbuza abakinnyi barenga batatu bakaba batanu hamwe ukagira uburyo basimbuzamo ndetse n'ikipe mu kuba yakongererwa Swad. Babwiye yuko byibuze babongereye abakinnyi bane. Baya kumwe tatu na bane. Ariko nyuma ya COVID iryo tegeko ryongera itari bivaho. Espoir rero yari ifite abakinnyi buzuye. Sibyo? Yongeramo abakinnyi bane ibaharirizira nako ibaha lisansi cyangwa se bacagira lisansi zanditseho amateri ariko z'abantu bo muri junior. Kandi nta muntu emereye guhabwa iyo lisansi n'umuntu y'amateri wo muri junior ari hejuru y'imyaka 20. Kandi watanga inshuti yawe. Watanga ari hafi imyaka 33 na hafi avutse 1994 mangura ko ibyangombwa byivuga ndabwo ntiwanabivafa no kubyizeramo neza cyane ariko naho ngo procedure zari zimeze none kugira ngo bigende gute ninde wafashe icyemezo cyo kumukinisha. Watanga deranga na amasezerano yiwe. Yego. Yitwa Watanga Miremba Christi ubwo amazina niyo yanyaye anasinye muri Espoir ayuzuza we yuzuriza ngaya rwose we yayujujeho uyanditseho Christian Watanga Milemba. Espoir idashaka n'ibintu byo kuzana kunyegekaho ibibazo. Yego. Ngiyewe nazanya amazina yanjye yuzuye visa kuri visa byara amazina yari yuzuye ndetse n'ibindi byangombwa umuntu yashaka byanjye byo muri Congo namwe reka amazina yanjye kunameza none kuki Espoir yafashe icyemezo cyo kujya gutanga ibintu bidafite
bidavije 12 gusobanura 12 ushaka kwiswa yego Espoir iyo yabikoze kugira ngo umukinyi imukinishe kuko yabonaga imukeneye kuko yari maze kubura igihato cyo muri Kongo no guhindura izina kuko yabonaga lisanse muri Kongo irimira tinda kuza ibyango byo muri Kongo bitinda kuza kujya bijyana muri Ferwa yego namatari cyari ari marangira yigura ni gute yego avuga ati fati rero deadline ndageze twebwe tugiye gukereye umugwi burambe suri amunyeza mu Espoir ni umuntu wari uvutse yaravukiye muri Espoir yaravukiye muri Espoir ni umwana mushya uvutse uvutse abantu ku musa munane bakajya kugira bakajya ni ubungu busige uvuka bakahita bita izina bakahita bamwita izina nyina ibintu bikaba bishyashye kuko icyo gihe yarageze bati rero ano mazina nkakura mugende mubona yahinduye na Espoir ntabwo ari umukinyi wahinduye amazina warakubwiye ati ngiye amazina yanjye nazanye ati reba no mu masezerano urupapurano yarunyeretse ati ano mu masezerano ngiye nuzuza nkakuntu usanga foroma yuzuye kuzama amazina yawe ati amazina nurujemo ngaya yuzama amazina yiwasanzwe yego ati ibintu byo kuvangura bamego Espoir rero iragenda wiramufata imujyana mu junior imukera bushya nk'umuntu uvutse imuhereza izina iragenda induramo inyuguti yego azigaye kuri match abo bibakaje bashyiraho bikinira noneho barangije n'umuntu wabitagatera nako ruza Romami nkamamera ko ara Romami nawe warakubwira ati ngiyewe ntago ngishinzwe kumenya lisansi n'ibyangombwa by'abakinyi ngiyewe mu gihe equipe twumvikanye abakinyi banabikama abakinyi ndabakoresha n'izi nako bakoresha bakanyuruka ariko kamubuze wahamagara muri Espoir tukumva uko bimeze mubaze muhamagare ushaka umuntu ushaka umuntu mahanga tumuhamagare kuko ikimwe mu kintu kirimo nuko muri Ferwafa ayo mazina ye n'ubundi nayo bamuteretsemo bakamubura bamubura gutese kandi avutse ubu ngo ni nk'uko amwanga urangiye gukina umupira w'amaguru muri Ferwafa ngo nta wari urimo nyine se yavaye hari barukire ari muza ari igipapuro cy'ibigize bakira se ni nk'uko nange wamfata niviriye za gatsibo yatwitabye ngirango rero nk'uko n'ubundi ubyumva neza cyane turi kumwe na Isaac akaba ari media officer w'ikipe ya Espoir wiriwe neza banze muhe pole uko byara neza cyane mukuru wa ewa ni ihangane ihangane nyamuneka bibaho aya nakundi ni kwemeze nyine umunsi bemeze neza aje bikamera ukundi nakundi nyine ni byibaye byose umuntu agerageza kubyakira nubwo ari muri kamera y'umuntu bigorana ariko nyine ntakundi byagenda umuntu ibaye byose arabyakira uzima ubuga komeze abantu ngo virusizi ngo bose ngo nta muntu wagiye mu kazi ngo bumiwe araba mwanyi twaze duhura benshi bakorera hakurya muri Kongo kubera ko ni impajya ntabwo nza kuba ndi ku murongo ariko nshaka kuguma hano mu gihugu mo imbere ku buryo rwose telefone yanjye iza kubiriho 24 ku yandi ati tukagana kano gahinda kubera ko agahinda ukaganirira ukuntu kagabanukamo yego ntabwo byoroshye cyane ariko reka tuganiremo neza cyane Isaac kugira ngo abantu bashe kuba babyumva ubundi ibi bintu bibazwe nde navuga ko mbere na mbere ikibazo gihari ni ikibyangombwa ni ikibyangombwa naba ngo bitemewe n'amategeko nyine bitemewe muri Ferwafa ntujya muri ekipa uraza gusanga umuntu ukora ibyo ushakira ibyangombwa abakinnyi ni team manager ubwo ni nde team manager niba ngo team manager watangiranye na ekipe ubu ngubu ntabwo ari kubera ko yarangijanye na Fazare undi Fazare turuhaza undi tugere ku kibazo cy'uriya muzamu byangombwa nyine bigaragara yuko bitari no muri systeme team manager wari uhari aza ni team manager bita Claude ariko akunda guhimba ingwe yego urumva mbere na mbere n'umuntu wagakwiye gukora ibyo bintu akabikora nk'inshingano bikabitaragenze neza mbere na mbere niwe muntu wabibaza wenda abandi wenda kuri kesi nk'iyi ntabwo ushobora kuvuga ngo perezida cyangwa se abari muri komite ngo hari aho iki kibazo bagihungire niyo bo mwavuga nawe bakagusobanura uburyo bakoze ibishoboka byose kugira ngo ibintu bigende neza ariko none bavatse kuki wenda mutakurikiranye ngo mumenye ubwo nkanjye rimwe muri komite twavuganye hambwe ati se hari two manager ibyo ntarabihemerwa ni akazi ke ka buri munsi ibyo badusabye byose twebwe nka komite twarabitanze nyuma batubwira yuko ibintu byabonetse natwe dutunguwe natwe ikirego cya Muhanga twakibonye kuriya turatunguwa tubajije tukumva abantu bari kugira gute bari kurya indimi none se ni bande bari in charge kujya gushaka ibyo byangombwa ari two manager nyine no team manager ngo nabwo magushaka ibya kuko muri Espoir mu kiciro cya kabiri ariko byangombwa arabishatse arabibona se baravuza to team manager ndetse na SG bagomba ku muntu umwe ntabwo ngo uyu ni team manager ngo ngo na SG oya ngo ni ngo team manager mu kicyo cyaka muri Espoir yumbe ko team manager ni nawe SG yego eh roma ne bagomba rero kubikora kai nawe wanabikoze
vumba rero iki umuntu wa mbere byabanza kubazwa nubwo abandi wenda baza kwanda bavuga ati uyu wenda yabigizemo uruhare rumeze uko nuko nkuko ibimenyetso ngibi ariko mu buryo nyine ubwo wagomba kubaza iyo shingano ntizigende neza nuwo nyine tumana yego reka nguhe ishimwe Olivier Dembaba nawe turi kumwe mu kiganiro wagira icyo kubaza byinshi cyane byenda bizamuka isiya meze neza nge ndemeranye nako ibintu byabaye wenda byanarangiye ariko akantu nshaka kukubaza ko bivugwa ko ngo Timu Manager mwamwirukanye nabi ngo akava muri ekipe nabi akaba ari nawe wari ufite mu muzingo wose yahise atangaza asa nkaho yihimura kuri ekipe wenda ibyo ni yabivugwa wenda bidafitiye facts ariko nabyo wabyumva kubera ko ntangi umuntu ari ibyo ntago yahaguye neza ntago byagenze neza ntago yigeze ahava neza ko bihanye ne ubwumvikane buke kuri komite ku mutoza ntiyashye nyine kumvikana uburyo bw'imikorere abisha kurangira agiye ndetse na nyuma bagenda bavuga wenda ko hari ibyo yajyanye bya ekipe kubera ko navuga ko asana ngo uburyo bwakoreshejwe yahamagaye kuri telefone ati uze gufata ibaruwa yawe ikwirukana ariko urumva ko nka tumana ndare byo yarafite nyine bya ekipe by'amafaranga wenda yarafashe imyenda n'ibiki byose nyine bisa naho bitarangiye neza no muhanga nyine bashyira mu majwi na barimo bakavuga ati ntiyagiye neza ibyo byo muzamu niba bikoze niba ari uzi uburyo gahunda zose zari zimeze wenda ushaka gusanga yaratanze amakuru ariko none abantu bakibaza ati se katari ahari kandi ko bigaragara yuko na lisanse yewe na zino zeje nzimireturo atanahari ari umuntu nyine watanze amakuru ubukanya kandi ntarukiri muri ekipe agafotora ayo mafoto yayo muri lisanse y'umireturo ibyo bintu byose nyine ibimenyetso byose muhanga afite niyo muntu akagaruka akavuga ati se koko nibyo nabyo byanyu ko nabyo ubuse ubusingo aherereye he? Ari muri Rusizi genda umva mu ejo umusirejo. Sirejo rwose twari turi kumwe tunaganira mbwira ati abantu yabora bafundira imitwe ati uko bigaragara barabona yuko ari ibintu no mu atuse no mu yetu nari ati so kubize ko nari mfite na smartphone kiragiye ibi byo bagaragaza byo muri TV ubuse byo nabikuye. Team manager na smartphone yarafite? Icyo gihe cyo yarabwiye ati se ntubize uko byarime. None se tugiye ku kindi kibazo ubwo umukunzi wacu nyine abayumvishe aba yayikuriyemo amakuru yiwe umuntu umubwira ibintu akikura n'ibyo akumva ko biri nyine akanye afata impande zose umuntu bita Romami ko numva ngo bamufashe ngo bageze umuntu umufaranga amufata ngo yamumerera nabi we waraziriye no afarira afite amakuru atandukanye muri butandukanye yego gusa ikintu gihari navuga ko muri Rusizi inkuru yari yarabaye kimamo yuko umutoza Romami ataramiranye neza na komite nyine batabanye neza ari byatumvikanaho na komite gakumvikana n'umuyobozi w'akarere gusa kuko bavuga yuko nyine buriya komite atari yamuzanye bagiye kubona bakumva mu karere komite barayihamagaye ati tubahaye umutoza kontara hano rwose mu mutaje kwa carazizanye akweza muze musinye munyarutse baza bihuta cyane ngo ari nabatari bitegura nakubwiye umuntu bita Vesa Peza Kipeswa yari yaravuze ati jya batoza abanyarwanda rwose sinzi uko mbafata ibyabo narabirambegiye nta kuzi kumbwira ngo umutoza w'umunyarwanda giye ndamusinje ndamuzanye ati bizongera kujya bituruka kure kubera ko hari nuwo bari baravuganye rwose Burundi bisa naho byararangiye agiye kuba mukare baravuga nti gahunda zemeza ukurega nta bindi ngo yaje yihuta cyangwa umukandara yabambariye mu nzira ku buryo niyo bageraga icyo zabagata ariko se ubundi katari nanjye wakuzanye ati nujya gukora ibyo ushaka ujyane raporo mu karere ariko se reka nkubaze oya ntarasoza ibibazo bizamukiramo aho ngaho ku buryo nyine Romami nawe yagezeho akayibona yuko nubwo ikipe yazamo uko byagenda kose gukomezanya na Espoir bisa naho bigoye urumva bakuru umuyu mwiji wa Rusizi nawe usa naho ari muto iyo umuntu umwe amenya amakuru usanga umugoro ku mugoro abantu bose baba byarangiye ayo makuru bayafite ikibere muri ekipe bakamenya umutoza n'abakinnyi gutya nuko umutoza akoze ibi n'ibi ngibi rwose ukumva nabo ntibabyumva ku buryo kugeza amagingo ya n'ayo makuru wenda rwose tuvuga ngo tuma naje wenda agomba kwibazwa ariko bakavuga ati turabizi yuko wenda umutoza niwe utegeka wenda batumanaje bose na bayisiki umutoza niyo yazanye umuzamu bakaba bafite ayo makuru ko umutoza ahubwo ariwe wajyaga gushaka ibyangombwa muri Kongo bakaba bafite amakuru ko wenda amafaranga yatanzwe wenda atahawe
tumaraje ngo yahawe umutoza ngabari ujya gushaka ibyo byangombwa ayo makuru se bakaba yafite uburyo bakimara kubona ibi ngibi abenshi rwose nkaho twagiye tuganira n'ahantu hose ragiyinyura nka 70%. Hano ngo tumaraje areba bavuga ngo aravuga ati ni Romami umutoza ni udukozeho ariko afatanyije n'uwo manager wari uhari ndetse n'abandi bari bafatanyije muri staff bamenye ibintu byose ko ntabwo bakinjije ku mukinnyi atazi ko ibyo bintu adafite ibyangombwa ariko bakanga bakamushyiramo batwe ni ikibazo none wabwiye ati se kocha katarushaka ibyangombwa atari ko kocha urumva yakinisha umukinnyi seze yose atazi ko ari nawe wamuzanye banasanzwe banazanye mu buzima busanzwe akaba atazi niba afite ibyangombwa cyangwa adafite ibyangombwa ati ijana ku ijana uko arazi ko adafite ibyangombwa none ko arafite abandi bazamu babiri kuki yamukinisha azi ko ibyangombwa yabibuze kandi aho babanaga muri Muhazi nta byangombwa yarataga kuri imyitozo bisanzwe ntakine kandi byo arabizi kavuga ati rero byanze kunze abiziho kandi ko abiziho nta kuntu yabwa ko abifite umuntu uruhare niyo mpamvu rero ahanga bavuga ati rwose umutoza Romami adukozeho niba ufite amanota menshi yo kuba rwose adukozeho hano rusizi hari umukinnyi wa mu gitondo twavuganye waho ngaho arambwira ngo yagiye kureba coach ngaho yabaga ngasanga ngo igikombe ngo na brosa adabyonyine ngo yari ngo yaragiye cyumweru nimugoroba ambwira ngo ari ku Kigali kugikurikirana ibyo kuri Ferwafa ku buryo kwa mbere n'amizi aterana ngo nabazaba hari ariko uburyo amakuru amezi gemperuka agenda ku cyumweru ku mugoroba aho yabagasura hazi ndahaza ariko ntabwo ndasuranye ko kwava ku cyumweru cyangwa ugende urebe rwose ngo inzu ntarido irimo igikombe ngo kiri ku ruhande ukuntu ngo hari igikombe na brosada ngo biri ku idirishya ubareka ze turebe uko njya amagombe nuko yari yambiye yuko ngo yazamutse agiye kubikurikirana ngo bigahita bihorana ngo no kuwa gatatu ngo afite size ngo amahugurwa ngo yabayene ngo kuwa kane ngo azagaruka ubwo ni ugutegereza tukareba yego dusoza reka nkubaze ikibazo kimwe cyonyine uko bimeze kugeza kuri ubu ngubu ugwenda unaduhe mu masogo n'amacya cyane ninde wazanye iriya lisanse ayizana muri espoir ninde wayizanye nyene hagati y'abo bantu uko tumaranye se nkeka ko yagiye gushakira ibyangombwa coach umukinnyi yazanye atavuganye na coach none lisanse bavuga ko bayikuye he exact je ntago rwose nabiva ngo nahangaha ngo nzaho bayikuye ngo nahangaha ariko nimba lisanse itari muri system ya Ferwafa fumba ese ubwo ni Ferwafa yitanze nyagira muri system ibyangombwa bitukurikirana atabo bantu babibazwe ahiyo lisanse yaturutseho inabyo n'abantu benshi bari kuvuga ati byanze kugira ngo abanyarusizi batuze ni ukuvuga ngo imbarutso iyi lisanse yaturutse uwo muntu abibazwe nicyo abantu bari urebye bari gushakisha nyine yaturutse nyirizina byagenze gute iyo lisanse byange iboneke ewan urakoze cyane reka tugushimire urakoze ku mwanya uduhaye murakoze cyane nawe kabisa asansana kabisa ngira ngo wamwumvaga n'ubundi wo ngo ni media officer w'ikipe ya Espoir Isaac akaba n'umunyamakuru n'undi w'ishami rya Arabel ikorera i Rusizi muri Rusange ibintu byose abishyutse hanze aravuga ati mwicagurire hagati y'umutoza Romami ndetse nande na team manager ngo bita Claude Ngo Jean Ingwe ngo yitwe Ingwe Ingwe rero uramuzi Ingwe se kese nayitekereje inyibutsa kese ya y'umutoza wa bongeraga imbaraga wa yatwari Doreste umusore abantu benshi baramwibuka ntago nzizi neko ngiye muzisura ekipe yatwari yaramwirukanye nuko mu kumwirukana akaba niwe wazanye uriya munyezamu yego karakana gatungu ni fisi kafisi karakana kakaba kamufata nka papa we no amakuru yose yikuriye twari ivugwa yuko ikipe ugifite iraciye kuri umutoza wirukanwe nabi muri twari Doreste nawe akajya kureba umwana yirereye ngaba ariwe umukorera deal ubwo ni kuri ya plaza ya Bugesera n'umuzamu ngiye mvuga ni rero n'uyu mutipe kuko ibyo kumbwira ngo yena ngo yari afite ama iPhone ngo nibyo muri returu ngiye nshobora kuba ndi muri equipe muno no mwaka nkabanzi yuko mu gusoza kwa champion nkabanzi ko ari umushyi ngiye nasinyishije yego dafite ibyangombwa equipe nkabandi ngiye ndashaka kubakorera deal ndashaka kubereka nkafata nka muhanga nka nyama bati ndashaka kubakorera diru bigenze ku nuko nuko mu gihe rero no muri ekipe ushaka gusanga n'umuntu turi mu cyaro tumeze neza uyu mutipe nawe muri ibyo byo kuba yarari muri ekipe bahari amadoki maba yarafite ibyo byo guhanga na WhatsApp na smart na email n'ibintu bitandukanye wari ubifite kuri email ibyo nibyo bikarangira umujyama abifashe ni urugero sinjye kumushinja ariko nyine ibintu biba bishoboka kuko urebye muhanga ubona ko ifite amakuru ya nyayo yose kuva ha ni amakuru yavuye imbere
kuva imbere rero bigaragaza ko hari umuntu mushaka kuba mufite cyangwa mwagize mahe imbere mutabanye neza kubyo yakugambaniye yego ngirango umu Jile umwe mu nyamanyanga bungirije bishya ngo byopamaguru mu Rwanda akaba no mu bashinzwe amategeko umu Jile umwe mu nyamanyanga bungirije bishya ngo byopamaguru mu Rwanda akaba no mu bashinzwe amategeko ngirango hari amakuru mu gitondo agyutse atubwira yuko ngo ubundi kirego cyahisimanga ntago cyacyaterejwe agaciro ngahubwo ngo habaye ko kuba ngo hari ibindi byemezo nyine ibigwego rubishinzwe rwo zakurikirana amakuru anavuga yuko ubunaka kanya nubwo championnat yarangiye hari amutabonetse amakuru ko APR wenda yabakirije ngo mbushifite abagatatu b'umutuku ya makarita wenda y'imihondo atatu ho mu kino nk'ibiri hakaba ari ikipe APR rusha munota nk'atanu aka kanya APR ayitera forfe igikombe gihabwa ikipe ari kuri iki ibyo birashoboka cyane ngo nibwo championnat yaba yararangiye igikombe wacyaba urabyamugwa ese Juventus ni yacyambuye kanamanuruka yego none ko yagwangura tujye tunagenda tunagana ruko umusodo w'iyingingo oreho mami Marcel ejo nkaraganira ejo yari kuri Ferrugraf yarabaye cyane waramubwiye ati se romami bimeze bite ambwira ati ha ngo birakomeye ambwira ati nge ndaba se romami ko yakuye kwiferwa fa eh uka byagenze gute kuko nyine cyagenze ntabona bitanye guhirahwe kwihwizwa arambwira ati rero nge ne vina virusizi nje kurakuntu ibintu bimeze ibintu bya equipe kuntu bihagaze eh ati nge ninjamo ndabye kuntu ibintu bimeze ati nge ndigarukira ati nge ndigarukira ati ati ngiye ndigarukira nditayira nabantu ati yaje ku operasi imeze abona ari garukira ati nabantu no no urarebye ubona iki Pespoir biragoye kuba yagira ya nyine biragoye aravati pe ati ibintu ngiye ndabona bikugira ati ngiye nahise nanitayira sinanitayira abantu romami romami none romami unaho barizwa ariko mu kanya gato ngira ngo amwe makuru ajya azamuka bati ngo romami ngo yaraba yarumvikanye na Ice Bank kama amasezerano Ayese mpanga nabonye binyomoza. Ngo byarabaye ngero mama twavuganye mu gitondo. Ambwa tero ibi abantu bari kunyicira izina. Tinge nk'iyi nkuru ibimbabaje. Ko nabimwaje kujya numve ko ari byo koko nanye nkuru nyukore. Nabona kuri nkuru umuntu aramubaza. Mama arambwa tero ibintu mu kwicira izina ry'umuntu nibiki? Ibintu bya mbere nibibaye bya mbere nibirarangira umuntu azagereka mimi ngo nasinyiye muhanga. Nabanyamakuru murambabaza cyane. Ngiyewe ku giti cyanye mbyumva. Koko nibigaragara ko no mami nge nakubeshye niba mbwira ngo wenda umuntu ngo nakaze. Ntabwo najya mu ikipe ya Muhanga mbere h'umwaka niba nawe koko yumva koko akeneye wenda kwizana ngo ritangirika ntabwo najya muri Muhanga mbere h'umwaka yego nibigaragara koko ko basinyanye wenda ko ashaka kuzamutoza wungirije mu cyiciro cya mbere cyase mukuru sibyo mami rwose ikizamuvugwaho azacyanganire ubwo naramuka byibuze umwaka utaha mujya isimanga bigize amahirwe cyangwa se Ni yagwa mu deuxième division. Umwaka uno mwaka no mama akaba umutoza wa Muhanga. Ikizamuvugwaho azamenye ko abantu nabo atarabazwa. Abantu ari bicucu. Umuntu ushateratiranya amanota niyo mpamvu abamane ko ubunetse ubaho investigation ziba uno guterateranya amanota. None se Olivier mbere yuko dusoza kuri ingingo. Reka tugarike kuri Regretta. Ferrugraf ko match ya gutangira ahe nacyo komisera ashinzwe kujya kureba ibyangwa kubabanza no gucekinga bakanahamagara bakinyi bakabareba Ferrugraf iyo bahamagara gumukinyi yarebaga kugiye cyangombwa ubwayo werega bara bakinyi bo bavuye muri junior ikibintu kubakinisha ari be none se bara Christo batanga uramureba katedure umwana wo muri junior ukaza komereka ngo n'umwana wo muri junior amuze watanga aramuzi umukomiseri kabara aho ngaho nawe yirebera yirwana ni tuguducere bagiye kumwe ubu wagenda bakakubwira watanga baravuga ngo ni watanga ifoto ni ibiriho eh amarisanse iyo bayazanye urumva nyine Ferrugraf ifite iyi risanse baba afite ibyo muri junior muri junior rero nabana mwebwe murabazana ko mwamwara bare registarinze bura muri nuza muri Ferrugraf ugiye ukara abakinyi bagize ba bo muri junior ba mate Ferrugraf ushobora kuba afite none ko mama kunda ko muri Ferrugraf ko baceka inzu umuntu bakamubura wamubona gute se kana risanse wigize umwe yego Erega kugira ngo Ferrugraf igire umuntu nuko uwo muntu yigize guhabwa lisansi akaba yarabaye registered niyo byaba ari 2018 ari muri Rwamagana uyisubiye muri archive uwo mukinyi ushobora kugenda ukajya munuza muri machine ukandikamo ukahita umubona ariko hari amakuru avuga ngo romami ngo yatuma amafaranga muri espoir umuza amafaranga ngo njye kwa njye kuzana lisansi ngo nyine amafaranga ntago yarenze ntago yarenze ikivu ngo njye kwa lisansi bikarangira n'ubundi iyo lisansi nibyo ubwo ngubwo
Espoir niyo yikozeho. Yikoze munda. Yayo yasinyishije umuntu none no yibano yabanatanga makuru. Yasinyishije umuntu mu buryo butemeranyijwe n'amategeko irangije itanga n'amakuru. Kunyuranya n'amategeko bagushyira hanze barakugaragaza. Barakugaragaza. Ikipe birirangije. Ubwo mushahara wose mbabajwe n'umwana wanjye ubayo bita Salim Sare. Narinzi kagiye gukina ikiciro cya mbere ariko arajya ahandi. None ubwo umwaka wose amafaranga prime transport hotel buri kimwe cyose. Yari ni babwita ngo ni zero wako. Bora zero wako abantu bavuga batarayibona. Yego. Ubundi Roma miwati. Yego. Roma miwati. Nyamureka rwose ati ibintu murakora n'ukunyangiriza izina ati umuntu uvuga ngo nariye ngo ruswa ngo ama amafaranga ariko abaturage birusize bakavuga ngo bavuze ngo zimwe mu nzego zibishinzwe ngo turashaka kuba tugaragaza abantu bacu muri Espoir batanze amakuru bagahabwa nayo mafaranga ngo ndetse n'abayabahaye ngo babafunge urumva yuko rero bitaba ari hatari cyane hanyuma rero ngira ngo Olivier nta bindi amakosi turayabahaye n'ubundi ubucyo ni ikibazo cya Espoir na Muhanga n'uyu munyezamu wa tubibutse yuko ku munsi weje n'ubundi mikino izaba itangira ya kimwe ya mini ya playoff playoff za kimwe n'amakipe ane AS Muhanga Rutsiro Intare ndetse na Vizio bazagenda bakina Kamini Champion bagenda bazengurukana imikino itatu ibanza ndetse imikino itatu yo kwishyura ku munsi wejo ekipe ya Vizio izakira AS Muhanga ku Mumena hanyuma kuri stade y'Ishyorongi Kirenga ekipe y'Intare yakire ekipe ya Rutsiro ngira ngo nijye ngiyo cyane ngushime cyane Olivier ngushime cyane Karikeza yego ngira ngo rero nuko byari bihagaze reka tubashimiye mwese abakunzi ba Inyarwanda mukunda ikiganiro Sport Room na kagaruka nari Eric Munyano ndetse na Ishimwe Oliveba hanyuma kubanga cyangwa se kuri kamera twari kumwe no witwa Dodos cyangwa se Die Donne